Jean Sauveur harabura iminota mike ngo turi Rwanda 2023 itangire by'umwareko Kigali Rwamagana ni stage yo kwitegaho iki turi Rwanda giye gutangira murabizi kugira ama etape stage umunani ariko izi urebye turi Rwanda rakomeye ariko stage ebyiri za mbere zibanza no kuvuga Kigali Rwamagana Kigali Gisagara ndetse wenda na Musanze Karongi nize etape navuga ko arizo gushyiramo imiyaga ariko etape zindi zose zirakomeye kuva ku ya gatatu ya gatanu ya gatandatu ya karindwi n'iya munani zose zirakomeye iyo umunsi rero kwa kurumva ni birometero bikeya n'ahantu hatambika iyi ni etape y'abasprinter ntabwo abakinnyi bamwe bakomeye baba grimperi bigaragaza uyu munsi nuvuga ngo turu di Rwanda ni nko kwishyusha izi etape ebyiri za mbere ahubwo etape yo ku munsi wa kabiri azaba ari etape ya gatatu Huye Musanze ubwo muzabona noneho isura nziza ya turu di Rwanda by'umwihariko ku Banyarwanda hari icyo twakwitega noneho umwaka ushize twabonye dutwara etape imwe ariko ubungubu ni iki cyo kwitega gihari urabona dufite abakinnyi bameze neza ariko igikomeye wenda navuga nuko iyi turi ku rwego rwo hejuru n'andi makipe azana abakinnyi babo bakomeye kandi noneho kugera kuri World Tour kuvuga rero icyizere ntabwo nagitanga cyane kuko nubwo abakinnyi bameze neza ariko ubwaryo isiganwa rirakomeye ku buryo gutanga icyizere yuko niyo etape twayibona ntabwo napfa kubipresiza ariko birashoboka nabyo birashoboka byose biterwa n'imibare nuko amakipe arimo kumanaginga isiganwa ryayo hari igihe ushobora kohereza umuntu umwe eshape mbega kugira ngo dutware eshape nuko hari umukinnyi w'umunyarwanda wagiye muri eshape ariko abazungu n'ukuntu bakora za sprint ntabwo mwajyana ku murongo ngupfe kubatsinda by'umwihariko dufite Chris Froome ni igihangange afite Tour de France enye hari icyo umuntu yamwitegaho by'umwihariko kuba yatwari Tour de Rwanda Froome ni umukinnyi ukomeye watwaye Tour de France enye uvuga ngo ni umukinnyi ushobora kuba yanda yitwara rwose ariko biterwa na objectif y'ikipe ye uburyo yajemo niba ikipe yaraje kumukura ko ari buzatsinda birashoboka ariko ushobora gusanga muri objectif z'ikipe wenda gufasha abashaka kwigaragaza kuko buryo ari igihe umukinnyi w'inararibonye afasha abandi bakinnyi bakiri bato bazamuka bakomeye akabafasha kuba bagera ku ntsinzi buriya umukino w'amagare ni ikipe no gukinana ushobora gusanga umuntu atsinze ariko hari uwakoze cyane wakoresheje imbaraga nyinshi cyane kugira ngo wawe ndabigereho biragoye wenda kubisobanura abantu batabizi ariko mu by'ukuri ni ikintu imbega gisanga igikomeye rero Froome objectif ari kuyitwara ubwo abakinnyi be bakamukorera birashoboka ariko ashobora no kuza ari undi mukinnyi bashaka kwayitwara abantu bagacunga Froome kandi nyamara muri objectif atari Froome ariko simbizi objectif ubwo ari kuyitwara twareba kuko nubwo wenda amaze gukura ariko hari n'abandi bakinnyi b'abana bakomeye mwahangaha kandi haje amakipe menshi tutaramenya ubwo rero turi nk'umuntu witwa Tecrimanote nawe yaraje urabizi ko yabiciye bigaceka muri 2010 mu Rwanda atwara shampiyona nyafurika intuza zose agatwara na Tour du Rwanda y'icyo gihe ariko kuba yagarutse ari umuntu mukuru ni ukuvuga ngo hari abana buriya ashobora kuba aje gufasha b'abanyaritariya kugira ngo bigaragaze ntibizagutungura wenda waje nk'inyuma ariko yakocenze mu muhanda hagati abakinnyi babashobora gukomeza bakabatsinda nabonye imwe navuga ngo mu ngingo zishobora gufasha ekipe cyangwa abenegihugu gutwara Tour du Rwanda ni mubare wabo bakomoka mu gihugu kimwe bafite Ubufaransa bufite mw'icumi niba ntibeshye neza Rwanda rufite mw'icyenda nubwo Benediction yavuyemo ariko Mestaz yajemo ifitemo abanyarwanda batatu hari icyo byongera kuri cya kintu cyo kuba abanyarwanda nubwo wenda hari ikipe yavuyemo ariko uwo mubare hari ishobora gufasha ubundi byose biterwa n'uko amakipe yumvikana ntabwo byemewe ko amakipe akorana ariko iyo ari mu kibuga ashobora gukorana nayo ubwayo kuko ikipe ni gatozi mu kibuga niyo mpamvu batemera yuko n'ikipe wenda umukinnyi wo muri Mestar ashobora gutobokesha umunyarwanda akamuha igare ntabwo byemewe keretse umukinnyi mukinana ariko iyo abakinnyi ari benshi amakipe akumvikana uburyo yakoramo bishobora kuba amahirwe yo kuba batsinda kuko urumva bohereza abantu benshi imbere bagatesha umutwe andi makipe ni nka etape igeze kuva i Rwamagana ijya i Musanze Valens yatwaye habanje umugabo witwa Nathan ubanza ari muri 2014 igihe twari turi i Rwanda Nathan aragenda bantu ikipe Eritrea izimushaka yonyine abanyarwanda baryamyemo ni nacyo kubaye eshape biba bimaze baramushaka Nathan bamufatiye muri Buranga yabasize n'umuzashyura ngiye kuba kuri Eritrea yari yakoresheje imbaraga bakimara kumufata abanyarwanda biriwe babacometse barimo bahita bataka Eritrea irabananirwa nibwo Valens
yajyaga gutsinda na Ruhumuriza. Mu kuvuga rero ni tekniki y'amakipe agize solidarite agafashanya hagati aho ngaho ni ukuvuga ngo afatanye umaruba wiyongereye iyo bari bukorane bafite bumvikana mbega byoruhira iyo kipe kuba yagera kuri objectifu zayo kurusha ikipe irimo gukinisha abakinnyi batanu. Gusa iyo harimo ikintu cya nanone biterwa n'urwego umukinnyi ariho. Hari nubwo umukinnyi ashobora kuzamo gukina ku giti cye hano akaza agatwara turu di Rwanda kubera kwizamuka cyane bazanye nka Pogacari murabizi ko azamuka ashobora gukanda abantu bose bakavana bakagenda akashyiramo ibihe byinshi ubundi akigumira muri pelota akajya abicunga abijera n'iyi precipite urumva rero nabwo biterwa n'urwego rw'abakinnyi barimo nyine.